Mbere y'uko umunsi nyirizina ugera mu kiganiro yagiranye n'igihe umuyobozi wungirije wa ambasade y'u Rwanda muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Arthur Asimwe yari yatangaje ko amahoteli y'i Washington menshi yuzuye abanyarwanda n'inshuti z'u Rwanda baturutse imihanda yose bitabiriye uyu munsi mboneka rimwe aho bahura n'umukuru w'igihugu ndetse n'abandi bayobozi mu nzego nkuru za leta zitandukanye. Uyu munsi ahugira ngaha uyu mujyi wa DC Washington DC amahoteli menshi cyane yuzuyemo abanyarwanda n'inshuti zacu bose bazigiye umunsi nyirizina wari mu ijoro ryakeye awe imbaga y'abanyarwanda n'inshuti zarwo basaga 2007 bahuriye muri ibi birori mu ijambo rye nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yabwiye iyi mbaga yari muri imbere ndetse n'abari bakurikiye uyu muhango kuri televiziyo zirimo BTN TV yavuze ko abanyarwanda baba mu mahanga bagomba kumenya ko nubwo bava mu Rwanda rwo ruzabagumamo. You can leave Rwanda and go wherever you want to go. But Rwanda should not leave you. Uko wava mu Rwanda kose ukajya aho ushaka ntabwo u Rwanda rukuvamo rugumana nawe. Birashoboka ko iyo ugumanye narwo mu buryo runaka ari byiza kuri twese. Ni byiza ku Rwanda, ni byiza kuri wowe ndetse birashoboka. It's good for you. And it is doable. Ndayambaje Andrew uyobora abanyarwanda batuye mu mujyi wa Seattle muri leta ya Washington DC yavuze ko impamvu abanyarwanda bitabiriye uyu munsi ku bwinshi ari uko bari bategerezanyije iyi Rwanda Day amatsiko menshi avuga ko amakuru basangijwe yaho igihugu kigeze ndetse n'ibyo giteganya kugeraho ari ingenzi cyane. Nitwa Andrew Ndayambaje nabanje hano muri Rwanda Day muri Seattle Washington n'abandi na Perezida w'Abanyarwanda batuye Washington State. Nishimye cyane twishimye nka diaspora ko Rwanda Day yongeye kuba kandi ikaba hano muri Amerika twari tubitegereje byari byishimo ngira ngo babyiboneye noneho ni bya bindi nyine bavuga ngo ubuyobozi bwegera abaturage ariko this is the way this country Rwanda has decided to do it. Its leadership kuba yegera abaturage think president yabivuze ikintu cya connection rero nkatwe nka diaspora twishimye cyane kuba ubuyobozi bwatwegereye ndetse si ubuyobozi busanzwe perezida w'igihugu kuba yizi akaza guhura n'abanyarwanda nk'uko asanzwe abikora tukamwumva tugasabana n'ubuyobozi ni ibintu by'agaciro cyane. Kuri uyu munsi cyangwa se kuri ino nshuro bagarutse cyane ku rubyiruko wowe nk'umunyarwanda nizere ko imyaka 30 we wayirenze n'igihugu nacyo kigaragaze bagaragaje yuko imyaka 30 ubwo ntabwo kigikura ahubwo noneho kigeze ku muvuduko. Niki ushaka kubwira abari mu rugo namwe abanyarwanda muri ahanga n'urubyiruko muri rusange wasigaye mu rugo cyangwa n'uri muri Amerika? I think ni ikintu kigira akamaro cyane bagarutse cyane ku rubyiruko kandi urubyiruko rugize igice kinini cya populasiyo y'abanyarwanda kandi noneho ku myaka 30 nk'uko byakomeje no kuvugwa badusangije urugendo igihugu kimaze kugeraho ku myaka 30 kandi ni byinshi n'ibindi bigikorwa n'ibindi bikiri planned gukorwa so ni ibintu byiza cyane kumva transformation mu gihugu cyacu aho igeze ndetse naho igihugu giteganya gukomeza gukora ibikorwa byiza biteza imbere igihugu cyacu. Bavuze yuko nyuma y'imyaka ine Washington yakiriye abantu kandi kuri ino nshuro yakiriye abantu benshi cyane ngo n'ibyumba nta nubwo byabashije guhaza abantu n'imbaraga mwakoresheje nyinshi cyangwa se n'ubundi buryo mwakoresheje kugira ngo abantu bongere kuba benshi cyane muri Washington State muri Washington DC? Imbaraga zarakoreshejwe yego ariko abantu bari bakumbuye Rwanda Day kandi ni bya bindi kugaruka gukunda igihugu cyacu gukunda ndetse n'ubuyobozi butwegera urumva Perezida wa Repubulika n'ubuyobozi bw'u Rwanda busanzwe bwegera abaturage mu gihugu ariko noneho na diaspora bajya batwegera.
rero bagombye kuza baka bagahura natwe baka duhuye umwanya n'ibintu by'agaciro cyane niyo mpamvu ubona imbaga y'abantu yamanutse muri Washington DC twari tubikumbuye bavuze ku itariki ya 14 z'ukwa karindwi uyu mwaka muri Washington cyangwa se muri Amerika cyangwa se muri Rwanda diaspora namwe murayiteguye iyo tariki cyane cyane rwose hari n'amafly atangiye kugenda ngo save the date you can't wait kandi hari ibintu byingira akamaro bavuze muri uyu mwaka bavuze Rwanda 30 turimo tuzizihiza cyangwa tuzakora ibikorwa harimo kwibuka 30 harimo ikorwa cy'amatora cy'umuyobozi w'igihugu cyacu ndetse harimo no kwibohora nakusore Heroes Day yabaye ejo bundi so ni as well so n'ibintu by'ingirakamaro kandi iryo tariki iyo turayiteguye nka diaspora nk'uko tutibagirwa mu bindi bikorwa n'icyo gikorwa tuzakitabirije na kwijana. Ibi birori kandi byanaranzwe no kwidagadura aho abahanzi nka The Benny, Bruce Melody ndetse na Teta Diana basusurukije abantu mu ndirimbo igitaramo cyayobowe na Alice Udi. Mu kiganiro yatanze Bruce Melody wari kumwe na Masai Ujiri, Claire Akamanzi ndetse na Eugene Ubarijoro yavuze ko mu myaka yashize byari bigoye cyane ku muhanzi kugira ngo ategure cyangwa akore igitaramo bwite kiri ku rwego rushimishije aho yavuze ko ubuke bw'inzu zakiri ibitaramo ndetse n'ibindi bikorwa remezo by'imidagaduro byabigiragamo uruhare bigatuma umuhanzi adatera imbere kugira ngo abe yakura ku buryo atabashaga no kurenga umutaru. Gusa agaragaza ko kubera imiyoborere myiza ishyirwaho ry'ibikorwa remezo by'imyidagaduro birimo BK Arena byashyize u Rwanda ku rwego mpuzamahanga bikamamaza umuco n'umuziki w'igihugu. Ibi bikaba byashimangiwe na Masai Ujiri uyobora ikipe ya basket muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ya Toronto Raptors akanaba umuyobozi wa Giants of Africa aho ubu anafite imishinga yo kubaka ibikorwa remezo bitandukanye hano mu Rwanda mu mushinga wa Zaria Koti Kigali. Iyi mishinga yakozwe ndetse n'iteganywa gukorwa ikaba izafasha mu gukura ba mukerarugendo mu Rwanda. Mu kiganiro yagiranye na BTN TV Haji Yusuf Mudaheranwa umenyerewe muri siporo ya hano mu Rwanda by'umwihariko muri shampiyona y'umupira w'amaguru mu cyiciro cya mbere nka nyiri ikipe iri mu cyiciro cya mbere cya shampiyona y'umupira w'amaguru ya Gorilla FC yatangaje ko no muri siporo y'umupira w'amaguru hari ibiteganijwe gukorwa mu rwego rwo kugira ngo iyi siporo itange umusanzu mu iterambere ry'igihugu ndetse no mu gukurura ba mukerarugendo. Murakoze cyane kuba ujye kuganira na BTN TV muri aka kanya duhuriye muri Amerika avuga uburyo kubatswe arena ari we avuga kuri kubaganira na perezida wacu natwe twabonye n'isomo ryiza turashaka ko byagaragaye muri basket dushaka no kuri siporo ko bigaragaramo cyane cyane ko byagaragaye ko siporo itanga akazi yinjiza amafaranga ifite izana n'ubukerarugendo mu by'ukuri natwe mu Rwanda Premier League gahunda dufite yo kugira ngo tubashe kwinjiza amafaranga muri siporo yacu habemo business izamure competition kuko mwanabibonye byatangiye ariko no turashaka gukora ko natwe izi muri siporo yacu hanyuma tugerageze no kongera ibikorwa remezo nk'uko mwabibonye abanyarwanda barabyishimiye n'abanyamahanga barabishaka. Muri football ese urabona yuko u Rwanda rugeze ku myaka 30 ariko urimo urahamagayira cyane urubyiruko mu bikorwa bya muzika siporo n'ibindi mwebwe ni ikihe gikorwa murimo guteganya muri siporo cyane cyane ubarirwamo ya football? Muri siporo icyo turimo guteganya mu kuri siporo turimo kubaka uburyo bwa competition turashaka uburyo n'amakademi n'ibindi kuko mwana barabonye ko yatangiye neza n'amakipe yacu arimo arakina n'amajini yose agakina ibyo turashaka kubyubakira ku buryo siporo yacu iza kuzamura ubwenge kuzamura kompetisiyo ahandi byose byaba birimo byose tukageza kurangiza kuza muri perezida wacu ashaka ko umupira w'amaguru bizadufasha ari magambo make Rwanda Day uyibonye ute yagiye uyu munsi Rwanda Day ni nziza iyo Rwanda Day igize abantu benshi tukajya tugira Rwanda Day nyinshi zabaye mu bihugu zitandukanye no muri Leta zitandukanye za Leta Zunze za Amerika ariko iyo uyu munsi yatwara benshi bazagera ku gafiri kongera kuba kuje n'ibyumba bibiri byageze neza mu byo kuri Rwanda Day yadushimishije kandi Perezida Kagame yagarutse ku myaka 30 ishize habaye jenoside yakora abatutsi mu 1994 ashimangira ko uko byagenda kose ibyabaye bigasiga u Rwanda ruhindutse umuyonga nta munyarwanda ugomba kwemera ko bizasubira ukundi. But we believed
we wanted to live our lives, even so many lost theirs. Mu myaka 30 ishize mu gihugu cyacu habaye ibyago ariko twarizeye. Twashakaga kubaho ubuzima bwacu nubwo benshi babuze ubuzima bwabo. Ntabwo inkubi ikubita ahantu hamwe inshuro ebyiri. U Rwanda rwakubiswe nabi mu 1994 ntabwo bizasubira. Uretse guhuza abanyarwanda kubafasha kutibagirwa igihugu cy'inkomoko, Rwanda Day yagize uruhare rukomeye cyane kuko yatumye abanyarwanda baba mu mahanga bongera amafaranga bohereza mu Rwanda umunsi kundi. Kuva mu mwaka 2000 kugeza muri 2005 abanyarwanda baba mu mahanga bohereje hagati ya 3,600,000 by'amadolari ya Amerika ndetse na 8,600,000 by'amadolari ya Amerika. Mu myaka ine yakurikiyeho ava kuri 25,000,000 z'amadolari ya Amerika agera kuri 98,200,000 mu mwaka 2010 bohereza 65,000,000 z'amadolari ya Amerika, mu gihe mu mwaka 2017 bohereje 176,000,000 z'amadolari. Uyu musaruro wakomeje kwiyongera aho hagati ya 2018 na 2019 abanyarwanda bo mu mahanga bohereje 250,000,000 z'amadolari ya Amerika, muri 2021 bohereza 337,000,000 z'amadolari ya Amerika, mu mwaka wakurikiyeho zigera kuri 44,000,000 z'amadolari ya Amerika. Mu gihe mu mwaka washize amafaranga yoherezwa mu gihugu bikozwe n'abanyarwanda ba mu mahanga yageze kuri 1,770,000 z'amadolari ya Amerika. Ibarushimwe biwukike Kevin Christian, BTN TV, i Kigali.